Ibi byari byishimo ku baforomo abaforomokazi n'ababyaza babarizwa mu bitaro bya Kigali Sashika aho bizizaga umunsi wabahariwe ni n'umwaka kandi 2020 wahariwe abaforomo abaforomokazi n'ababyaza ku isi mu Rwanda ukaba wizijwe mu buryo bw'ikoranabuhanga mu bitaro bya Kigali Sashika aho aba baforomo abaforomokazi n'ababyaza bibumbiye mu mashami atandukanye bamwe bajyaga mu cyumba cyabo ubundi bagahana ibiganiro abandi bakaci kadiho bishimira ko uyu mwaka bahariwe ari nka kimwe mu bimenyetso bituma bahabwa agaciro Ibi byishimo kandi babikoze mu buryo butandukanye uretse gucinya kakadiho habayeho gukata gato ndetse banatanga ubufasha ku barwayi n'abarwaza bo mu bitaro bikuru bya Kigali Sashika babaha udupfukamunwa tugera ku gihumbi ku ruhande rwe mu impundu Rutayisire Diane uyu ni ukuriye RNM uyu muri bitaro bya Sashika akaba yagarutse kuri uyu munsi wabakariwe ndetse agaragaza icyo bishimiye n'imbogamizi abarwayi twabigishije kuko twaje gusanga ikibazo gihari no kwambara maski hari uwambara maski akayikuramo uwambara maski akayikoraho uyu munsi twajije tubigisha uburyo bambara maski tunagira nabo duha maski nk'abarwaza baza batugana kuko hari ababa bataheruka hanze hari n'abatishoboye twabashije kugezaho maski dukangurira abantu kwambara maski message natanga no gukomeza kugira abo dusangiye umwuga gukomeza gushikamira ku mwuga kuzuza intego zawo kandi noneho ko uyu mwaka tugenewe ariwo mwaka none wagaragaye ko tugomba gukoramo cyane ubwo abo dusangiye umwuga nta kwinuba nibareke tujye ku rugamba turwane n'icyorezo cya COVID-19 Mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru perezida wa RNM uyu ari rwo rugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda Bwana Andre Gitembagara yavuze ko intambwe imaze guterwa ari ndende avuga ko nanone imbogamizi nazo ari nyinshi ariko kandi anagaruka ku kibazo kijyanye no kuba ngo bataba mu myanya ifata ibyemezo aho yifuza ko ngo bakabonye kubona umwanya mu kuvuga ngo bavugira mu nteko ishinga amategeko ndetse no muri ministeri y'ubuzima imbogamizi ya mbere ni amasaha y'akazi ubundi itegeko ry'umurimo rivuga ko umukozi mu Rwanda akora amasaha 45 ariko uzasanga abaforomo n'ababyaza bakora amasaha 36 urumva already ni stress ikindi imbogamizi nyine ni working conditions muri rusange umushahara ni mutoya n'izindi avantages zijyanye n'akazi nazo ugasanga ari nkeya nk'umuri iminsi ya COVID-19 ho twara byabaye byaragoranye cyane hazamo ikibazo cya transport murabizi ko public transport zari zahagaze yewe n'ubu ngubu public transport nyinshi ubujya uziko ari moto kugira ngo umuforomo azabone imodoka imujyane ikamugeza ahakorera ni ikibazo ubu ngubu so transport ni ikibazo salari hasi ni ikibazo ubuke bwabo butuma bakora amasaha menshi ni ikibazo mbere twari dufite ikibazo kijyanye no kuzamura imyigire ariko ubu nabigenda bisa nk'aho bikemuka ariko mu by'ukuri challenges nyinshi naho ngaho ziri no kuzazamura ubumenyi cyane cyane bakiri mu kazi biraje 2020 kubitanye na COVID-19 ibyari celebration bihinduka akazi urumva mu by'ukuri byari bitwaye kuvuga ngo tujye kwishima ahubwo nibwo twagize akazi kenshi cyane byongera stress muri ya COVID-19 murebye abantu ba mbere giraho ingaruka n'abakozi bo kwa muganga ko mu gihe abandi bavuga ati mujye mu ngo mwihishe turebe ko iki cyorezo kitajya mu bantu benshi twebwe abakozi bo kwa muganga nitwe tuba twagiye kwa kazi ikibazo rero twahuye nacyo ni icyo cya transport team kuba exposed na stress no kuvuga uti nirandura ndajyana uburwayi mu rugo kubwa amahire mu gihugu cyacu na baforomo bari bandura ariko mu bindi bihugu byagiye bigaragara ko abaforomo n'ababyaza bagiye bandura ari benshi ariho n'abapfuye uretse aka muri Sashika bashoboye kwiziza uyu munsi mu buryo bw'ikoranabuhanga no hirya no hino mu bitaro bitandukanye mu gihugu byagiye bikorwa kandi ngo bikabiteganijwe kuzakorwa kuko uyu mwaka wa 2020 wose ngo bagifitemo igihe ariko mu gihe COVID-19 ngo yaba irangiye bakaba banakomeza kwiziza uyu munsi noneho mu buryo bwo guhuza ibyishimo Celestin na Yurusha Maboko BTN TV
Kanyomba Samadativa nashishikarizaga abanyarwanda n'abanyarwanda kazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus. Nitwa Habimana Mignonne Mariette, abansaba umunyarwanda wese waba afite inkorora, umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 114 hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenye ikibazo afite. Turi hano ku bwanyu twifuza kubafasha namwe mwifasha. Nitwa Kwishaka Denise, namuraga umunyarwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso ukumba mu rugo. Nitwa Ntavugije Viviane, turifuza ko abaturarwanda bose bakirinda coronavirus. Mu rwego rero rwo kwirinda coronavirus turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki, guhana intera no kuguma mu rugo. Murakoze. Nitwa Nita Didas. Corona cyangwa COVID-19 iriho, indwara iriho, ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara. Abarwayi rero ntibarembere mu rugo, ntibatugane, turahari ku bwabo. Murakoze. Ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda, RNMU. Amahoro y'Imana, mwebwe mwahisemo gukurikira BTN TV. N'ubusanzwe turacyari mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru, ariko mbere yuko dukomeza reka tubanze tuyikaze abatumirwa Celestin. Yes, twari twabibwiye ko muri iki kiganiro uburyo dukora icyo turi bwibandeho muri aka kanya tugomba no kureba ku bibazo bigaragara kwa muganga. Hari abaforomo, hari abaforomokazi, hari ababyaza, by'umwihariko uyu ni umwaka wabahariwe. Ubwo rero reka twakire abatumirwa bagiye kudufasha mu gusesenguriza inkuru tubahaye ikaze. Duhere ibumoso bwacu. Nitwa Munyaneza Emmanuel, haba ndi umuforomo ukorera mu bitaro bya Kigali Shika. Emmanuel, urakoze cyane, tugahaye ikaze muri studio za BTN TV. Reka turi hagati. Nanjye nitwa Wakaganda Chantal, nkaba ndi umuforomokazi muri Rwanda Military Hospital. Murakoze cyane, namwe tubaha mwiyumve mikaze kaze. Reka tugende ku rundi rwanyu nanone. Murakoze. Nanjye nirwa Elisa Mukuse, ijwi riri hasi cyane. Nitwa Elisa Mukuse, nkaba ndi umuforomokazi nkorera mu bitaro bya DMC, Dream Medical Center, ku Kicukiro. Nkaba nshinzwe umutungo ku rwego rw'igihugu muri RNMU. Murakoze cyane. Turahita twinjira no mu kiganiro nyirizina. Ntabwo turi butinde papi, urabizi ko uyu mwaka w'2020 ubundi ni umwaka hariwe abaforomo, abaforomokazi ndetse n'ababyaza wizihijwe mu buryo bw'ikoranabuhanga, akoreshwa ikoranabuhanga nabwo si hose. Unatubwiye ko uri muri bamwe mu bayobozi ba RNMU, niwe tugiye kwita duheraho kuba uyu munsi wizihijwe muri ubu buryo. Muratubwira mwebwe mubibona mute, murasanga n'iki cyabaye nk'imbogamizi bitewe n'iyi COVID-19? Okay, murakoze cyane. Imbogamizi zari zihari kubera ikibazo, ariko ni ibintu bisanzwe. Umwuga wacu w'ikinasi ubundi n'ubusanzwe tuba tumeze nk'aba emergency people, niyo urya uryuhagaze. So icyorezo cyaraje bihumira ku mirari, byari celebration bihinduka gutabara. Imbogamizi of course ni nk'abagenzi bacu bamaze iminsi baza hano kuri TV. Ubuke bw'abanasi uravuga, turagabanyamo abajya mu cyorezo quarantine centers, abajya muri treatment centers, n'abasigara mu kazi gasanzwe. Ariko kuri twebwe nubwo byahindutse gutyo, ariko it is a celebration nko mu Rwanda ku rwego rw'igihugu. We celebrate kuko yubonye nta urapfa ukaba ufitemo uruhare. It is like good nk'umuntu ku giti cyawe n'igihugu, you join hands to celebrate. Ntabwo twashoboye guserebura nk'uko byari byarateganyijwe ku rwego mpuzamahanga, celebrate nurses and midwives baduhariye umwaka wacu nk'abanasi. Ariko n'ubundi busanzwe njye mbivuga, abanasi basanzwe badaserebura, so it was a surprise. niyo mpamvu byahindutse gutyo. So kuri twebwe ntabwo twaserebuye in terms of guhura ngo duserebure, kuko dusanzwe duserebureti nga World International Nurses Day,
ariko aho twari turi mu bigo byose aho twari turi twara celebratinze ariko celebration ya mbere kwari kubona abanyarwanda ari bazima nta kibazo abandi bose bagenda hari mu mbogamizi zo kuguma mu rugo hari ibindi ariko twebwe twari ku rugamba ibonye urugamba rutsinzwe nkuko tubona bigenda iyo bakomora akazi n'ibindi bivuga ku rugamba rugenda rugabanuka ariko bitavuze ngo muteshuke ku ntego dufite gukomeza urugamba tuga celebrating ariko twirinda COVID-19. That's what I can say. Yeah. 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 Iyo turi kwa muganga tuba tumva dufite ibyishimo kuko umurimo wacu ubundi ni wo kudutera ibyishimo iyo tubona twakira abantu batishoboye baza batugana dufite ubushobozi bwo kubafasha muri twebwe iyo tubikoze tuba twumva turi gucelebrating so nimba tutaracelebrate nkuko twajyaga tubikora ngo tugende hamwe tuvuge amagambo dusangire ariko nkuko mugenzi wanjye yabivuze koko twaracelebrate kuko abamwe bagiye gufasha bagiye gutabara abandi twasigaye mu kazi twa dufashanya ubuke bwahabaye butuma twebwe tujya ku intervene mu wasigaye mu bitaro abandi bajya gukora umurimo wo gutabara muri covid so twumva twaracelebrate ha kubyerekeranye nuko twagombaga gucelebrate ngo uyu mwaka cyangwa ibyo twagombaga kugeraho ubundi mu bisanzwe uko musanzwe mubizi dufite nubundi ikibazo turi bake mu gihugu turi mu bake turacyakeneye umubare mwinshi w'abanasi byari bimwe mu byo twagombaga kwicara tukavugaho uko no muri ananemyo ni kimwe mu bintu duhora dusubiramo ubuke bw'abanasi umushahara w'abanasi kwitanga kw'abanasi byari bimwe mu bintu twagombaga gusubiramo tuvuga kugira ngo tubifatire ingamba turebe ese ni igiki cyakogwa ese ni igiki cyajya mbere kugira ngo umunasi nawe yumve yuko yitaweho hari izindi ngamba ziri kumufatirwa kugira ngo yumve ko akoze uwo murimo yishimye so kuba bitarabayeho ariko sinibaza yuko covid izahoraho 2020 igihe cyose nibaza yuko tuzagira nanone igihe cyo kongera kubigarukaho tukagira icyo dukora kuko imbogamizi zo ni nyinshi nkuko umuyobozi wacu yakomeje kuzivuga ziracyahari kandi uyu mwaka wa 2020 nkuko wahariwe abanasi n'abamidi nibaza yuko n'ubundi tuzagira icyo dukora kugira ngo bya bibazo dufite nanone dukomeze kugenda turebe se turakora iki ese turabigenza gute numva ari icyo nabivugaho murakoze murakoze cyane reka tujye kwa Emmanuel agira icyo abunganiraho hete yunga n'uburyo perezida wa RDM yagarutseho se ku bwanyu hari kijyanye no kuba mwifuza guhagararirwa mu nzego zitandukanye zifata ibyemezo harimo abagize inteko ishinga amategeko y'u Rwanda abadepite cyangwa se no muri sena sinzi niba mwifuza ndetse no muri ministeri y'ubuzima minisante papibura akazi bakora bagumye ko afite umwifuza koko celeste bashobora kwifuza mu badepite batifuza mu basenateri hari ikintu kimwe ngira ngo tuze kurebaho tunatindaho cyane abivuze neza kubijyanye n'umushahara abakozi bake amasaha y'umurengera urabyumva neza izo z'ubwazo n'imbogamizi zinagaragaza ko muri izo nzego ahubwo bakiriye ko babakiraho abo bahagarariye reka tubaze Manweri niba ariko bimeze najya kure yanjye umubwire icyo Manweri ubwo mwanya ni uwanyu murakoze cyane ngira ngo ntaragera kuri icyo yenda mwanyemerera nkahera kuri uyu mwaka wa 2020 kuko twari turimo ku bifugaho ubundi busanzwe uyu mwaka wa 2020 koko wari umwaka twari twitezemo ibirori nkuko tugendeye ku muryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS wari wabitangaje ko ari umwaka wahariwe abaforomo abaforomakazi n'ababyaza natwe twari twiteguye kuri uyu mwaka tuzakora celebration ariko ngira ngo uyu mwaka waradutunguye cyane wadutunguye mu nzego zose twatunguwe n'iki cyorezo cya covid 19 ibyo ibyari ibirori ibyo twari turimo gutegura nk'ibirori bihinduka ubutabazi byahise bihinduka ubutabazi ngira ngo edit yabivuzeho ubundi iyo turi kwa muganga buri gihe haba foroma abaforomokazi n'ababyaza buri gihe tuba twiteguye ko
hashobora kuza umubare mwinshi w'abarwayi mu buryo butunguranye. Ibi rero nabyo COVID-19 nayo yatumye habaho izindi ngamba nshyashya, harimo kwitwararika kandi nanone tukakira abarwayi. Abarwayi twakira ni abarwayi dutekereza ko bashobora no kuba bagira ubwo burwayi bwa COVID-19. Ariko nta hantu umuforomo yigeze ahunga akazi ngo avuge ati situasiyo uko imeze cyangwa se uko mbona bimeze reka mve mu kazi yenda nzagaruka iki cyorezo cyangwa se izi gahunda zo kurwanya iki cyorezo zirangiye. Abaforomo bahise bafata iya mbere mu gutanga inama cyangwa se mu kwita ku barwayi baza babagana, cyane cyane banabashishikariza kwirinda kiriya cyorezo cya COVID-19. Rero abaforomo mu by'ukuri baritanga, ibyari celebration byahise bihinduka akazi k'ingutu, ariko baragakoze kandi na n'ubu turacyakomeje kugakora. Hanyuma rero ngarutse ku mbogamizi no kudahagararirwa mu nzego nk'uko mwarimu bimbajije, ngira ngo imbogamizi bagenzi banjye bazivuzeho cyane, ngira ngo tugendeye no kuri ku ijambo rya Perezida waraniye mu Bitembagara, yabivugaga hati amasaha menshi. Nuvuga ngo umuforomokazi n'umubyaza kwa muganga nta masaha ari standard wavuga bakora. Ubundi amasaha yemewe y'akazi ngira ngo ni 45. Amasaha yemewe y'akazi muri rusange ni 45, ariko ntabwo waba uri ku kazi cyangwa se ngo bitewe n'ubuke bw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza, niba ingengabihe cyangwa se iyo twita timetable cyangwa se horaire tugenderaho itatwemerera ko dukora ayo masaha, ujya kubona ukabona wenda ugeze nk'amasaha 58, 60. Kandi noneho ikigeretse kuri ibyo, nubwo iyo ngengabihe cyangwa se timetable ishobora kuba iriho mu ntangiriro z'ukwezi, hari igihe bigeraho hagati ugasanga hari nka mugenzi wanyu ugize ikibazo arakora akajya mu kiruhuko kugira ngo abashe kwita ku miti baba bamuhaye kugira ngo azabashe kongera kujya mu kazi. Ubwo icyo gihe ntabwo habaho kwangaja umuforomo wo kuza gusimbura wa wundi. Murumva ko amasaha akomeza kugenda yiyongera cyane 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 bitewe n'ubuke bw'abakora. Hanyuma ikindi iyo urebye usanga abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza, ngira ngo Celeste nawe hari ugera ku bitaro ni umubare mwinshi w'abari ku bitaro, ndavuga w'abakora mu nzego z'ubuzima. Ariko iyo ugiye kureba usanga mu nzego z'ubuzima zo hejuru uwo muforomo ntabwo ahagarariwe, ukibaza uti se umubare mwinshi uri hariya mu bitaro mu bantu bita ku barwayi ni wo mubare mwinshi? Ngira ngo na statistics zirabigaragaza. Ntabwo rero umuntu arakomeza kwibaza akavuga ati se nka Minisiteri y'ubuzima nta rwego tugiramo ruduhagarariye, mu ntego aho twavugaga nta rwego tugiramo ruduhagarariye. Noneho ugasanga bya bibazo duhura nabyo akenshi nta nubwo birenga umutara, kubera ko aho byakarenze hari umuntu wakabitwaye uwo muntu ntawe uhari. Mu by'ukuri rero birakwiye turashimira guverinoma y'u Rwanda itwitaho uko ishoboye, ngira ngo ugendeye nko mu bihe byashize ibyo byose hari ikigenda kiyongeraho ku buzima bw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza. Ariko nanone urugendo ruracyari rurerure, urugendo ruracyari rurerure, kuko iyo urebye usanga uretse no kudahagararirwa abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza, ubundi batangiye gukora hanyuma ya Jenoside ari abaade, aba aturuwa. Hanyuma guverinoma y'u Rwanda ishyiraho gahunda y'uko bibongererwa ubumenyi, nibyo turabishima, bava ku rwego rwa ade bajya ku rwego rwa AE, biraza bava ku rwego rwa AE bagera ku rwego rwa A0. Ubu mu gihugu, igihugu kigisha abaforomo, abaforomokazi bari ku rwego rwa masters cyangwa se rwa maîtrise. Iyo ni intambwe yo kwishimira cyane. Ariko ikibabaje noneho rero kuri ibyo ngibyo, usanga aba bantu nk'ubu ku rwego rwa masters, urwego rwa A0, abo bagenda bongera ubumenyi birabavuna kwiga, ngira ngo murabizi, twese turabizi ukuntu bifuna. Ariko wagira kuri tere ugasanga wa muntu akomeje gukorera kuri ya nivo yo hasi. Ibyo rero nabyo ugasanga nabyo biri mu bidaha umuforomo, umuforomokazi ingufu zo kuba yakomeza gukora mu mwete.
Arakoze cyane Emmanuel, muri make icyo wagarutseho cyane nuko ushobora kufite masters ariko ugasangura hemba urahemberwa umushara nk'uhemba nk'ufite nivo ya AD. Ariko wenda muraza kumbabarira ibijyanye na RNM ubumenyi mfiteho ni buki cyane. Murimo kubibaza muti yaba mu nteko nta ubahagarariye, yaba no muri ministeri y'ubuzima nta ubahagarariye, barebererwa nande? Niyo mpamvu bafite wende barabeza kubigarukaho, bafite urugaga bahuriye mariko narwo usibye urwo rugaga narwo icyo rukora no kubakorera difokasi ubuvugizi ariko nabwo ntiburenga umutara. Niyo mpamvu ibaza ngo kuki ministeri ifite ubuzima mu nshingano? Ibyo byose turabyibaza, ariko se ministeri y'ubuzima ibafata nk'abadahari? Nshi cyabari ikibazo gikomeye cyane. Yes, nimba dufite ministeri y'ubuzima ifite statiging, urugaga rw'abaforomo n'ababyaza rukaba rugifite ibyo icyo nakwita urwo ruhuri rw'ibibazo, ntago n'ubukuntu umuntu ufite masters ahemberwa mushara azaza agahemberwa imaniti, ese utagira we ntagereranye? None bigende gute ufasha umuntu mukoresheje amasaha ndakeka nubwo yaba ari ipunda yawe wagera ugakiramo impuhwe, noneho umuntu ubumbatiye ubuzima buriya twarangiza tukibaza na ministeri ikajya ari ikibaza ngo tuzageza ryari kubona impfu zibasira abana n'ababyeyi zigera kuri zero? Urimo gukoresha umuntu amasaha wumva kuri mu gukoresha robo, ariko nge ahubwo ibi bibazo byakagombye no guhagurukirwa na Nandis ministeri y'ubuzima niyo yagombye gufata ya mbere yigize abantu bindeba nyine uko ko abantu bindeba amakuru ufite muri mi bese gatoya nkubwire seresite banza umve papi mwese kubwirate kuma ayo makuru ministeri y'ubuzima ufiteho nayo nayo n'amakuru ariko kutita yubgayo yubgayo bakaba yafatirwa ibihano nikaga nikagati kari kundi ga nikago hakari kundi gahandurika. Kubera ko bo muri ministeri baraho barimo kugenda mu modoka zishyurwa mu misoro yacu, nange kuvuga ngo zishyurwa na leta, zishyurwa mu misoro yacu, ku mavuta bakoreshamo, ku mafaranga yacu, ariko abaforomo n'ababyaza bakagombye kuba bari ku isonga. Ibyo bibazo turimo no kubyumva rikanze ubanze umubaze icyo kintu nacyo baze kukinsubiza. Wenda reka mbere umpere aho tubwire, hari amakuru dufite avuga ko muri minisante cyangwa se ministeri y'ubuzima mwigeze kugira umuntu bahagarariye ariko umu ministeri banza ajya hagashyira hibye nyuma ngo aza gukura ayo makuru. Wende uko kuvuga ngo ni rwa rwego rugaraguzwa gato niba ko byarabaye, ni babwira ko impamvu yatumye umuntu arubahagarariye avanwaho ari iyi impamvu. Murakoze cyane, birasekeje uravuga ko tudahagarariwe kandi ukambaza. Eh, kubera mwebwe muri yavuyeho bwarakeva nta nubwo gena ari bizina makuru numvi abadukurikiye tubenda bumenye mu makuru wende nabagenzi banyu baze kubunga akabigasekwa nk'akeza rwose niko byagenze bwarakeye irahinduka. Ibyo byabaye nka ryari bwo yarariho ryari yaje kuvanwaho ryari hagendewe kuki 2013 hachi miss harya yari binagwaho yari ingoma ya binagwaho Gashumba araje agiye nta gikozwe ku banasi harya uyu uriho yitwa nde yaje mu gihe cya covid ntagara mu star ngamenyekane cyane mu bitangazamakuru sibyo kuri reka tubanze tujye kwa yende tujye kwa Chantal nawe amunganire ndetse na Manuel tufate nk'umunota mu bitubwireho musanga byaratewe n'iki, ese mu gihagarare mwabonaga ibibazo byanyu birimo bigenda bikemuka bimeze gute? Murakoze kongera kumpa ijambo. Kubyerekeranye na chief nurse wari uri muri minisante yavuyeho ngira ngo mu gihe cya binagwaho nimba nibuka neza, ariko uburyo yavuyeho natwe ntago tubizi. Ni bimwe nyine muri kudiscussing hagati yanyu muvuga yuko abaforomo n'ababyaza tudahabwa agaciro koko, icyo ni kimwe mu bigaragaza kumva yuko hari umuntu uri chief wa nursing wakabaye utuvugira kwa minister akavuga ati ababyaza abaforomo bafite ibibazo bingana gutya bimeze gutya, noneho burakeye mu gitondo akuweho ntituzi uburyo avuweho ntituzi uburyo avuye ntituzi uburyo byagenze, nta muntu umwe witubwiye iyo structure nta witubwiyeho, so bakumva yuko ibintu bigomba gukorwa gutya. Gusa icyizere nari mfite nuko na n'uyu munsi ngifite nuko nzi yuko muri RNM
ni bimwe mu bintu turi kuganirira kugira ngo tugereho ndibuka ko rimwe twigeze gukora inama turi no kuvuga yuko tugomba no guhagarirwa mu badepite kuko niba tudafite umuntu udahagarira mu badepite ngo avuge ibibazo byacu barakomeza bavuga iby'abaturage ibyo bahinze barakomeza bavuge iby'amamodoka kandi natwe abo bose bahinga nabo bagenda amamodoka nitwe tubavura mese kiriya kibazo bibaza kimfu zibasira abagore n'abana bavuka cyangwa se ababyeyi bapfa babyara n'abana bakabigenderamo turishimira cyane ko kugeza kuri ubu imibare yagabanyutse yaragabanyutse icyo kibazo mwebwe baje bakakibabaza kandi nawe uhagarariye aho ngaho gisubira gisubizwa nayo nicyo kindi kibazo gihari eh ubundi byakagombye kuza mu rugaga rw'abanasi n'ababyaza so tukakigaho tukakigeza muri national level rero igakomeza ipushinga muri minisante comme tudafite umuntu tuvugira muri minisante we nziko gitembagara mu mbaraga zafite agerageza gukora contact na minister ndumva ari bimwe mu bintu ari arashiramo imbaraga cyane kugira ngo habeho umuvugizi w'umuforomo n'umubyaza mu buryo bwose kugira ngo wende ibyo bintu babyigeho bamenye ko bihari kuko ibyo byose turi kuvuga abo ibyo byose barimo abo ba doctors baraho hejuru ba ibyo bari kuvuga still biragmanuka bikagera ku munasi n'umubyaza imbogamizi zikagaragara kandi ari twe usanga tumara umwanya munini nabo banumva imfuzi nizo mfu muvuga iyo zigaruka ku mumiti batangira gutekereza wenda ntiyamwakiriye neza wenda yarasinziriye wenda harimo gasuzuguro noneho ariko bakibagirwa yuko wa mumidi bahaye afite amasaha menshi ntibamurebeye umushahara afite ibindi bibazo byiwe nta sapoti n'imwe afite niyavuye ku kazi bavuga ati wagize neza ibyo byose bikaza bikamukubitaho bikaba ikibazo yes nizo data niyo zitanga bikaba ikibazo ariko noneho bamenye ngo icyo kibazo kiravaye so nibaza yuko muri uyu mwaka makumyabiri nibaza yuko ari kimwe tugomba gupushinga kugira ngo minister mushe nibaza ko twakagombye kumufatirana we aje asanga hari ibibazo byako sino kumufatirana nta nubwo twavuga ngo ni ikibazo cya covid kubera ko muri izi nzego nta kwezi kwabuki kubamo ahubwo we as ministers nazikemure nk'umuntu ubifite as responsible yumve ko ari ikibazo kandi kigomba gukemuka nimba twishimira aho u Rwanda rugeze ntabwo twakabaye turimo kwibaza ngo impfu zibasira abana n'ababyeyi ni nacyo kintu ndi bugarukiye kubera ko tudafite ubuzima nta nubwo twaba turiho kugira ngo rero ibyo tubigereho hari abari ku ruhembe rw'umuheto ndabeshye Celestin aribo baforomokazi kuko buriya cyane abantu bajye banabitandukanye iyo tuvuga baforomokazi nubwo bafite masters ntabwo bihita bimugira muganga ariko bitandukanya umuganga n'umuforomo umuganga ni ngiramutwe twita medecine cyangwa se umudogiteri yego ugasanga ari abantu b'abadogiteri amakuru ufite nubwo ntakora muri izi nzego bahembwa akayabo ariko se yego aba yakoze nange kuvuga ngo aba yakoze iki ariko nanone baca umugani mu kinyarwanda ngo umusonga wundi ntukubuza uzagenda arasashika uzasanga urahabwa randevu ukazabona na muganga cyangwa se umudogiteri nyuma y'amezi atanu ya minsi uba urimo wenda gupfa biruko bigenze ukanga ugasubira santire du sante mureka ndebe ko ubuzima bwongera kwisa n'ababyaza baramufuruta basinzira batumubyara hagejeje azatunguranye ari nabwo akigera mu rugo ni ukwakira none ikintu kinsekeje kubona bavuga batekereza kurekara mango umuntu ntiziri gukora atabaye umubyeyi ugiye kubyara nibwo yari akigera mu rugo akeneye guhakaya abana be agiye no kujya kumusaraba kurira moto ku cyapa kuki batakabaye banafite imodoka ibageza ibafasha kugera muri izo nshingano kandi nabo bafite ubuzima bw'abantu mu biganza koko mbere y'uko twongera kubyinjiramo cyane papi ndetse n'abatumirwa bacu ni uzambare dutumire ministers ni edit ndetse na Chantal na Emmanuel nibo turi kumwe no muri studio nk'abagarariye RNM y'uru rugaga rw'abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda kugira ngo tugaruke mu kureba none izi mbogamizi reka dusubire ihuye gatoya tujye ihuye gato cyane Trezor kubanga bw'ibyuma udufashe
bamwe bahagaraga ku cyapa dushobora kuba turimo tuvuga mu kuvuga ngo ariko aba bantu barimo baragira ngo bavugire bari abantu ubu n'inzego ntizeri zibitaho ariko kwibaza ngo niba nta wita usunika ibyo bibazo byabo direct mukabimara mu kwezi kumwe biratatu umwaka imwe ibiri itatu ine itanu icyo ni ikibazo gikomeye abakabisunitse bafite imodoka zabo zibatwara nibyo nakubwiraga ngo agahwa kari kundi karahandurika ahubwo nibi bibazo byatinze kuvuga Terezo dufasha twerekeze mu makepfo ariko Celestin hari mu gihe cya lockdown cyangwa se gihe cya kuma mu rugo rwose nakabaye nkushimira kuko niwe umuntu wagaragaje ibibazo Jajara kukira mu gihe rwabigaragaje tubabira umuyoboro dufashe tugihuye Terezo Muri iyi gahunda yo kuguma mu rugo hagamijwe kubahiriza amabwiriza yashyizweho n'inzego za leta mu kurwanya no gukumira icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus Bamwe mu baforomo abaforomokazi n'ababyaza baravuga ko bagenda bahura n'akazi katoroshye ndetse n'izindi mbogamizi mu minsi mike ishize abagaragaye ni mu mujyi wa Kigali bamwe bavugaga ko kugira ngo bashobore kuba bagira ku kazi bitari byoroshye yemwe ufite ikinyabiziga cye hamwe na kamwe bagenda babuzwa kukigendamo ko bagomba kugenda mu modoka rusange Ibi ariko ikigaragara nuko imodoka zibakura ku byapa hafi aho bari basanzwe bategera nubwo byabaye imbogamizi ku bantu batuye kure bagera aho ku cyapa bategeramo dore ko babujijwe no gutwara imodoka zabo nubwo ariko mu mujyi wa Kigali bikorwa gutya aho bakaba batanishyura amafaranga abo mu karere ka Huye bo baravuga ko arakawuma munwa by'umwihariko abakorera ku bitaro bikuru bya kaminuza bya Butare CHUB bavuga ko ngo bacibwe amafaranga 400 ku munsi yo kugira ngo bagere ku kazi banakavaho Ibi bivuze ko ngo bajya ku muhanda bagatega nk'utega tagisi zisanzwe ariko zikaba ari imodoka zemerewe bifuza ko ngo byakagombye gukorwa nta mafaranga batanze kuko ngo bituma bakererwa ku kazi ndetse ngo udafite aya mafaranga 400 ku munsi akagenda n'amaguru mpaka kugera ku bitaro bya CHUB icyo bagaragaza nk'ikibazo gitoroshye ibitaro byashatse imodoka arwetse ko abakozi aribo baziyishyurira kereka ngo udafite ubushobozi nyine akabaturuka tutajya no mwiyo modoka ubuze ubushobozi we ahitamo kugenda n'amaguru agenda n'amaguru kubera ko izo modoka ikibazo gihari izo modoka ni ukuzi yishyurira bishyura amagana kugenda no kugaruka magana rero bishyura ako kanya ubwo se utayafite ako kanya nyine utayafite agenda n'amaguru ariko rero imodoka ngendamo babashyiriyeho imodoka hari imodoka izenguruka umuntu ngo akishyura numvise babimbira bakishyura hari amataxi azenguruka noneho rero hari imbiva muri za Matyazo na za hehe na za Ngoma bakajya kuri kaburimbo bagatega ikabahasanga ubundi nka za Tumba hakaba hari indi na za Cyarwa ikindi nuko abantu bakora hariya abafite za depressement batwara abandi ayo makato ayo mfite hari abantu batuye za Nyamagabe hari abatuye za Nyanza bari abadamu dukorana n'abakobwa bahise bafata amahome hari n'abatuye za Kigali bahise bafata amahome ni ukuvuga ngo niba izo modoka zitari mu zitagera mu nkengero abo bantu bahise bafata icyemezo cyo kuba bagiye mu mahome yegereye hano urumva ngo nyine zabaye ko tugomba kubisiporuta kuko ntabwo ari twego ntabwo icyorezo nyine cyaraje nta kundi kuko n'abaganga bagiye kubakura i Kigali abari batashye muri wikendi hari abatubwiye ko baje mu modoka za Minadefu ni ukuvuga ngo rero ntabwo warekama gutaha kandi uzi yuko turi ku cyorezo gikomeye nk'icyo ngicyo harimo ibintu byo kwitanga harimo depense urabyumva ariko rero harimo kwitanga tuvugana n'umuyobozi w'ibitaro bya Butare CHUB Dr Sendege ya Augustin yatubwiye icyatumye afatwa izi ngamba ko zari ingaruka z'iki cyorezo cya COVID-19 aho kugeza ubu ngo ari n'icyo bagenerwa ariko nanone agaruka kuri aba bashobora kuba bari kubura amikoro kuva murabizi yuko kuva iki cyorezo cya COVID-19 ndetse na lockdown itangira ngira ngo murabizi ko uburyo busanzwe bwo gutwara abantu ndetse n'ibintu bwahindutse ngira ngo icyo twihutiye nk'ubuyobozi bw'ibitaro icyo twakoze ni uko twarebye tutese abakozi bajya bagera ku kazi bate icyo gihe twafashe iya mbere tukora
negotiation cyangwa se ubu imishyikirano n'abafite amakampani batandukanye kugira ngo turebe niba abantu babona uburyo bwo kugera ku kazi, ariko ntabwo byari byoroshye kuko twafatanyije n'izindi nzego, zaba inzego z'akarere cyangwa n'izindi nzego, ariko tuza kumvikana ko hajyaho amamodoka abantu bakagira amafaranga bishyura kugira ngo babashe kugera ku kazi, na cyane cyane ko buriya no mu mushahara hari igice umushahara cyongerwaho kijyanye na transport. Twe rero nk'ubuyobozi icyo twakoze twagerageje kugira ngo duhure n'abo bireba bafite ba nyiri amamodoka, ariko ugasanga rimwe na rimwe ibiciro byari biri hejuru cyane, ariyo mpamvu twageze kuri ayo ngayo. So ngayo nguko rero biriya ni iriya ni kese imwe muri kese zakunze kugaragazwa n'aba baforomo ndetse n'ababyaza, cyane cyane muri iki gihe cya lockdown nibwo hashibutsemo umuzi wo kumenya imiterere y'iki kibazo. Hari umunyamakuru mugenzi wacu udukurikiye Scovia harya cya kinyamakuru kini Mama Rwagasabo. Aragira ati bajye babaha umushahara ufatika kandi ba doteri bajye babubaha kuko barabakoroga. Oya kandi abaganga kandi abo bantu barakora barabatuka ngo ni indangare kandi bakora amasaha menshi. Nge nigeze kujya kubyara ndeba umuruho bagira. Nse mbona ngo umubyaza bashobora kumara amasaha 15 ngo arimo akora ataruhuka. Reka kugira ngo tugere dusatire umusozo tuze kure n'undi butumwa, tugiye kure kwa tibirwa bacu tubaha iminota byibura ibiri kugira ngo tugere dusatire umusozo. Mugire icyo muvuga kuri uno muruho mugira n'akazi kenshi mu nicyo musaba wese azi, hanyuma ku bwanyu umuntu hakorwa iki by'umwihariko nka RDMU muhagarari cyangwa se mubarizwamo, ni iki umuntu cyakorwa nubwo mwagarutse kuri ibyo byifuze n'ibyuko mwagarirwa mu nteko mwagarirwa muri ministere se muhagarariwe, murabona ikibazo cyabo gisubijwe? Ese nta kihutirwa leta yagombye gukora? Kuko niba tuvuga ngo umushahara we ndasinze ariko araba tuganira na n'ubu ugasanga baracyakora aruherutse gutangaza ku bitaro bya Muhima ategereje umuntu umusimbura, yasoje ku kazi saa moya za mu gitondo, umusimbura ngo aza mu masaa yine saa tanu agenda nabyo gutega indi mbogamizi agira mu rugo saa sita, ugasanga byinshi bagenda bahura nabyo. Rambwira rero umushyiriye umubyeyi yaraye ijoro bigeze sa warangiza ukavuga ngo serivisi za nibwa utabumeranye nta kundi. Reka tubambe tugaruke dusoma ubutumwa bugufi tunakira tunarebe mesaje zaje tugiye tugiye guhera kwa Edit muri hangana ikinyarwanda cye n'igice nubwo atabivuze ariko mwabyumvise, ariko abadukurikiye baracyumva. Edit ngira ngo sibeshya, reka tubahereho hanyuma ufate nk'iminota ibiri murasanga ibibazo birimo bigenda bigaragara bivugwa. Ese leta ibikoze uko mubyifuza nka RDMU mubarizwamo umushahara, sinzi niba bahera ku mushahara, mubanje guhagararirwa ibindi bibazo muhura nabyo bidakemutse, murumva ariko byakemuka cyane cyangwa murumva ari iby'ibanze bagombye kwita bakora vuba na bwangu, by'umwihariko muri uno mwaka w'abahariwe mukavuga mu mwaka duhariwe natwe turushijeho guhabwa agaciro koko. Fata murakoze. Guhagararirwa ni kimwe, ariko ubundi iyo warushye umuruho ukamenya impamvu warushye uwo muruho ukawuhemberwa nta kibazo. Ubundi ntimuzagira ikibazo cya stroke. Ubundi ni ibintu bisanzwe by'ingibyo, umuntu aba ari mu kazi akikubita hasi akajya mu bitaro akaniyishyurira yewe na ya stroke, kubera ari abayobozi usanga nabo bafite stress. Minisiteri niyo yohereza abakozi ibiza umubare uri mu bitaro runaka, kubera amwe dukorera muri private sector, abandi bareba abandi bakavuga mw'iki kigo ko bahemba aya ngaya mwewe kuki mushaka tubahembaye, ugasanga ariko habaye structure. Minister of Health ikavuga ati abanasi urwego urunguru ari masters bahembaya, it goes viral, ukavuga ni itegeko
guhemba abanasa ba aba ada masters a PhD naya mafaranga ari muri private ari muri public ibyo byakumvikana yo warushye ugataha ufite ukuta kuko baguhembye 200,000 ukajya mu isoko nuhembwa miliyoni ukajya mu ishuri nuhembwa ya mafaranga usanga umuruho wikubye kabiri kubera uwo mu mutwe ni ubanza cyane psychology uravuga ariko nabantu ntago bazi cyo nkora hano iyo habaye case kuko ntago biburire ko union ikuvugira ariko urubanza rukuriho ku mwana yagupfiriyeho ntago rukuvaho ku mubyeyi yagupfiriyeho nta muntu ureba ngo arufite ababyeyi 50 barebye ku mushahara bakareba no kubakozi patient ratios kuko niko nahandi babikora yego patient ratios are important niba ufite abagore 20 babyara ukaburi mu umwe wenyine umugore yabyaye ubundi ratio n'abanasi y'umugore abyara bisaba umubyeyi ufite abantu batatu bamuriho ariko uriho umwe undarasunitse hagira ugira ikibazo umwana we ntahomeka nk'umubyeyi birumvikana afite gukurikirana cyane so twahagararirwa ariko ndibaza ko ministry yakora uko yabigenza kose igashaka ukuntu abantu bahembwa kuri nivo bafite in recognition ukazi bakora motivation ikahaba ikavuga allowance y'ijoro niyi no gutaha aya masaha ntibishoboka iyo uhagaze ku murwayi ntumusiga asunikanwa amasaha aragenda agiye it's not a computer mu masaha bagusimbuye you press off you go oh yeah agar ko bimeze umubyeyi arasunika umwana ntahumeka ukava ku kazi saa mbiri nta modoka ihari urafite nibujya n'amaguru w'isoti ese ikibazo cy'uko abakozi cy'abakozi bake nuko abakabaye bongerwamo badahari nibaza ko harimo ubushake buke niba nta muntu kubaza urupfu rwabaye yes bw'umubyeyi ariko uyu mama uyu munasi yarahagaze hano cyangwa umubyaza yarafite undi umufasha bakurikirana umunasi ariko environment yakoreyemo ndibaza ko bayikurikirana gake kuko barabizi ndibaza ko abakoresha babizi barabizi ko abakozi ni make ndibaza tumanutse hano ku muhima barabizi aba midwives bari mu hospital n'abarwayi bahaba ndibaza ko bidahuye murakoze cyane reka tujye kwa shatari nawe ufite nakubita bangura kuko amasaha yadufashe murakoze cyane ntabwo ndi buje kure ku byo mugenzi wanjye yavuze guhagararirwa byo ni ngombwa mu nzego zose ariko nibaza yuko nabyo bitihutirwa cyane kuko ibyihutirwa nibyo turimo ubu nkuko mwabivuze dufite ibibazo by'ubuke dufite ibibazo bya transport dufite n'ibibazo by'amasaha dufite n'ibibazo by'uwo mushahara so nubwo tutenda guhagarirwa nonaha ariko nibaza yuko ibi bibazo uko ari bine byakagombye kwigwaho vuba bwangu kuko nimba hari ubuke hakabaho nta mafaranga hari hakabaho nta modoka ihari hakabaho yuko nta mafaranga adahari urumva ni ikibazo gikomeye kuri twebwe twamenyereye gukora uwo mwuga turushe turabimenyereye ariko nanone ntibagomba kutumaramo ubwo buntu ngarutse ku kintu cyerekeranye no guhagararwa ni ikintu tugomba kwitondera kuko hari n'igihe dutora umuntu uduhagararira nawe yagera ibukuru ugasanga nta gihindutse icyo dushaka nuko habaho guhagarirwa ariko noneho ibintu bigakogwa atari ukuvuga ngo hari chief of nursing hari député w'abanasi oya nabeho ariko hagiwe igikogwa hakogwa amanama bavuga ati aba bantu twabafashe iki minister kose turamusaba muri iki gihe ibi bintu byose biri kuvuga ngewe ndangije kureba ibibazo byerekeranye na transport ibibazo bibabaje ku muntu w'umunasi n'amafaranga ahembwa n'amasaha akora nimba rwose umunasi ashobora kongera kujya kwitegera akamara mu nzira ayo masaha yose yagera ku kazi bakavuga ngo yakerewe bakamwandikira ni ikibazo gikomeye ndasaba n'ubuyobozi bwa RNMU ari bamwe natwe turabahagarariye ariko ndasaba yuko na Gitambagara yagira icyo abikoraho bwangu bwavuga kuko ntago covid tuzigiye zarangirira covid ntituzigiye zarangirira so birasaba yuko habaho intervention rapide kugira ngo barebe icyo gukora kugira ngo wa munasi uri kwitanga mu gihe nk'iki abe motivated avuga ati nange banyitayeho nange bari kundeba na iby'imishahara byo bazabyiga kuko bije y'igihugu ikogwa mu kaka 7 so
birasaba ko babanza kwivuga ko ntabwo ari amafaranga apfa gusohoka kwa kanya bavuge ngo kwera bananiwe turayatanze ni ibintu bibanza kwigwaho muri budget y'umwaka turizera ko mu kwa karindwi nabyo bazabyigaho ariko noneho ibiriho ubu dufashe iki abanasi bararushe nta modoka bafite tubafashe iki ibyo nibyo twibaza yuko byakagombye gukoga vuba byihuta bakadufasha murakoze murakoze cyane kubitubangura iminota yadufashe ubundi birogere icyo avuga n'ubuse n'ubutumwa muri yatwohereje reka ngerageze mu kinyarwanda ngo kishye mu ndimi z'abahanga yavuze ko yavuze ngo ntitwivuge cyane cyane ku badogiteri cyangwa se ku badogitazi bitwibande ku mushahara wabo gusa aravuga ati uretse CHK CHIB RMC RMH na KF hospital ibyo bitaro bikomeye ngo nibyo byibura ubona bihabwa abanasi cyangwa se abaforomo n'abaforomokazi ndetse n'abadogiteri nibo babona umushahara urejo ndetse bakagira n'ibyo bagenerwa ngo mu buryo bugaragara biza biri hejuru aravuga ngo ariko urebye ibindi bitaro byose usanga ari kimwe ari amategeko usanga umushahara n'ubundi uracyari hasi ugasanga abakozi ni bake amasaha y'ikirenga ndetse akavuga ko kuri abo badogiteri ndetse n'abaforomo ntabwo bishimira hose avuze ko uretse ibyo bitaro yatanze ahandi hose rwose ntabwo bishimira umushahara urumva papi ntabwo ari abaforomo gusa ngo nuko turimo tubibandaho nabo twita badogiteri muretse ibyo bitaro bikuru naho bose ni kimwe ndetse yaragarutse aya kugiye bahuragananya kubaha perezida wa repubulika yese wa mugani no guhagararirwa bamwe niyo mpamvu abenshi bari muri bitaro barashima gusa ntibagaragaza ibi bibazo bamwe barimo baragaragazaho ko bahuye na perezida ni nacyo Chantal yagarutseho kuba dukurikiye ngira ngo mwabyumvise ntabwo bashaka umuntu ubahagararira wabaringa ugaragaza ikibazo cyabo mu buryo buri official hari abantu tujye twitwita inkuma bashya bari bashobora kugutereka hariya cyangwa bakavuga ngo bapfutse umunwa ukagenda bakagukubita miliyoni eshanu za buri kwezi ukahita akaba ari twabigezeho umushizi impumu yagirwa icyari cyamurukansaga ukavuga ngo oke nari mfite ikibazo nahembwaga 200,000 none bampa miliyoni eshanu abasigaye nyuma nabo bazirwariza icyo yagarutse ngo ntabwo ashaka bashaka umuntu ujya kubahagararira nk'abaringa nk'abaringa yego ikintu cy'igisitatu ugashyira hariya ugende ubahagararire utambutse ibibazo byabo kandi icyo bashaka ni ukubiha bwa mutubarize ati mutubarize aranemu yuko hari itangazo batanze bavuga ko umunasi watsinze ikizamini cyo kubona seritifika ashobora guhabwa akazi seritifiketi ye itarasohoka iryo tangazo twaribona gute ko nageze kuri tweet yabo na website sindi hasange byadufasha baze kudufasha batubwire reka turabona ko kwitaba telefone nk'ebyiri ushaka kubaza iki kibazo ubundi tunagane ku musozo buriya giye kudushyiraho umutemeri yego muraho neza turashima imana kubitubangura amasaha yatujyanye urahamagara wiyumva ntabwo bivuze kudukundira iminota yadufashe reka twakire Emanweli kugira ngo mu munota umwe wonyine agire icyo yongera ku bijyanye n'ibyo bamama bacu bamaze kutubwira ubundi tugane ku musozo tureke ibindi biganiro n'ubusanzwe bikomeze yego murakoze cyane ngira ngo ngendeye ku by'abagenzi banjye bavuze hari icyo Chantal yaravuze ati byari bikwiye ko abanasi abaforomokazi n'ababyaza barakora baritanga bakora akazi kenshi ni bakeya umushahara udahagije bakomeza kwitanga muri ibyo bibazo byose ariko ntibikwiye ko igihe kiba kirekire kugira ngo na bwa bumuntu bafite bugende bubashyiramo ngira ngo rero nanzura navuga ngo hari ibintu bikwiye gukorwa kandi mu buryo bwihuse kandi biramutse bikozwe byaha ingufu aba bantu bari mu kazi ndavuga ababyaza abaforomo n'abaforomokazi icya mbere kwiga wagera kuri tere cyangwa se wagera aho ukorera ugasanga ibyo wize babifashe nk'imfabusa kandi nubwo uri burimo gukora ka kazi ubumenyi bwo ntabwo ubushyira iruhande ngo uvuge ngo ndakorana bwa bumenyi bwa AD niba ari wari ufite cyangwa se niba ari AN niba ujuri A0 bakakomeza bakakubesha mu kazi bataguhembereye A0 ariko weho urakomeza ugakora
kumuaze nubwo ubutabihemberwa uwo muntu rero muri we urumva ko afitemo ikibazo gikomeye tujye duhereye urebye uko inzego z'ubuzima mu Rwanda zubakitse guhera kuri poste de sante hasi ku mudugudu ukaza kuri centre de sante ukaza ku bitaro by'akarere district hospital ukajya kuri ku bitaro bya reference aho hose abaforomo barimo kandi baforomo abo baforomo abaforomokazi n'ababyaza bafite icyo kibazo gikomeye cyane cyo kuvuga ngo barize ariko noneho ugasanga nko muri strictire strictire iraje bakandika ngo ni AE bare A0 kuvuga ngo mu AE no mu A0 birangana ariko wajya mu kwerekeranya no kwiga ntabwo uzajya kwiga AE ngo baguhe diplome yanditsweho AE A0 ntabwo bibaho ntabwo bibaho cyo ni ikibazo gikomeye ugasanga umushahara ariko yesima guhi koko ahubwo bakagombye guhanirwa ibyaha ibintu uzagenda kumpimba ugasanga umushahara niba guhi komeye umushahara urangana ikindi umuntu araje aje afiye kwiga azanye nka masters tuvuge nko muri ibyo bitaro cyangwa se nko mu bitaro byacu n'urugero harimo nkabangahe bahemberwa iyo masters ariko naho ugasanga aho bagereye mu kazi imyaka 12 irarangiye baracitwa aba junior nurse cyangwa se aba junior midwife so tukakwizera ko inzego zirebwa nacyo tuzizagira icyo zibikoraho yego ku rwego rw'abaganga ugasanga nyuma y'imyaka 3 avuye ku ishuri bamuhaye indi titre ariko izamukana n'umushahara cyo ni ibintu bikeneye gukorwa mu rwego rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza murakoze cyane murakoze uyu reka dure ubutumwa bwo gufitira ko turasoje ati mwiriwe turasaba rwose ubuvugizi ko bukomeye turebe amasaha y'ikirenga umuforomo akora ni ndenga kamere murakoze cyane ubutumwa ati ni ikibazo ese koko hari abari ku ubutumwa bwo ase urashobora ko wanywa amazi mu musatsi ugakira COVID-19 nubwo urumva ibyo bintu urumva unubikubwira atari baringa yego muraho neza rasa ku ntego kuko tujye gusoza bakwita mberereye he bakwita nde uherereye he uwingabire ikibazo cyawe cyangwa inyunganizi okay. So reka dushimire cyane abatumirwa bacu Celeste buriya baravuga ngo umwanzu w'ibihe ni amasaha. Yes. Tubashimire rero kuri Edit zakoze cyane ari cyo mungira amasegonda make kuko turasoje. Murakoze cyane. Turashishikariza abanasi n'ababyaza. Uko tuvuga ibibazo byose reka ibagirwa ko akazi dukora ari umuhamagaro dukomeze ku rugamba. Murakoze cyane. Murakoze cyane nanjye ngira ngo ni kimwe mu byo nashaka kuvuga nkuko ari umuhamagaro wacu gufasha abaza batugana turasaba yuko abanasi nubwo turi kuvuga n'ababyaza badahita banegeka ijosi bavuge ngo batangiye kutubwira oya nibagume aho bari bamenye ngo ibintu bigiye gukemuka kandi bizakorwa cyane muri iki gihe turimo bakomeze gushishikarira abaturage kubigisha kwirinda COVID-19 murakoze cyane mu byukuri abaforomo abaforomokazi n'ababyaza bakorana umwete nk'uko ari umuhamagaro wabo icyo navuga rero ni ukukomeza kubashishikariza muri ka kazi dushinzwe kacu ka buri munsi ukomeza kwita ku barwayi nk'uko bisabwa kandi nk'uko twabyize ubumenyi bwacu ubumenyi bwo turabufite reka dukomeze tubukoreshe kabone nubwo ibibazo bihari ariko reka twizere ko bizagera ko bikabona ibisubizo turabashimiye cyane tubashimiye kuba mwitabiriye ubutumire bwacu Celeste unyemerere utegure n'ubuyobozi mutegure ibarwa mwandikire ministers n'ubuzima kireko kuba from wa from kazi n'ababyaza tubifurize umwaka mwiza uyu mwaka 2022 n'umwaka bahariwe n'ubwo umunsi w'abaforomo n'abaforomo kazi buri buri bibiri yiravuga kwezi ariko wababyaza wizijwe tariki ya 5 ni ibintu byiza cyane na bo gushimira babonye ko basigaye bararitse akazi ubundi bakajya gucuruza twizere ko abakarimo nk'umuhamagaro bakomeza kuwukora hanyuma dushimire abari badukurikiye bose cyane bibiliya iravuga ngo umuhate wanyu si ubusa kuwiteka uri kuri munezero ibundi ziri umunabi ngaye nguko rero uwiteka akomeze kuhera bye bye